ariko si byo urimo nibicyo uretse gato ndakubaza urabishyigikiye ntago gukanga ushyigikiye hanyuma mu yandi makuru menshi atandukanye babonye ko muri Venezuela Nicolas Maduro yongeye yagarutse koko nabonye byateje politiki ibyo ngibyo birekereka nkubwire muri Venezuela rero kuva nyakwigendera leta na Colonel Hugo Chavez yari yamiriko koko kwabagabo Nicolas Maduro ari vice president we yahise afatiraho bakavuga buko bo badashobora kurekura revolution yabo no kwigenga kwa Venezuela ngo babishyire mu biganza by'abakoloni bashaka kuba hakano kubasahura b'abanyamerika mu matora y'ubushize anashye kintu buryo abantu bagomba no kuzajya bitondera politike z'ibi bihugu bimwe na leta zunze ubumwe za Amerika iri no mu bihugu byavuze ko ngo kongera gutorwa kwe ngo babishidikanya Anthony Blinken ariko se ubundi bibatwaye cyane Anthony Blinken ni utegeka abanya Venezuela icyo nicyo kibazo abantu bose bishyiramo uyu munsi wa none Amerika teye akaduruvaye muri Venezuela ku buryo buri muntu wese yibaje akavuga ati abantu barimba demokarasi ni bwoko ki baragiye hari nge se ndi butinge kumwita puppet there is a puppet yitwa Guaido bafashe atowe icyo gihe nduva yari perezida w'inteko ishinga amategeko ato bavuga yuko ari we watowe ndetse banemera parallel state ibihugu bimwe by'Iburayi birimo Amerika byemeza yuko ari we perezida ngira ngo ibihugu bitamwemeye ubutegetsi bwe harimo ngira ngo Iran harimo Uburusiya harimo Ubushinwa nibo basigaye bemera Maduro na leta ya Venezuela baragenda bafatira imitungo ya Venezuela barayifata bayiha uwo ngo Guaido banagerageje no kohereza ingabo ngo ngo zize gukora kudeta urumva ariko biragaragara yuko byari ibintu bimeze nka bimwe bya padiri Nahimana ndonho wasigaye ngo yashinje ishuri rya gisirikare urumva urumva Guaido kameze nyibwirira baza bakora ibishoboka byose bavangira Venezuela ariko Venezuela ira prevailing bisigara Guaido babonye ko adashoboye kubakorera data job bamushakagaho by the way abantu bitondera aba bantu bigize ese bundi mbabaza abanyamerika bakunza abanyavenezuela iyo nibo bumva demokarasi kurusha abanyavenezuela singibi byacu hano by'amagambo batanye ariko urumva ngo iyo umuntu ngo yageze ngo hejuru ya 90 ngo babigaragaza ko nta demokarasi amanota afatizo nayo ko tuyazi hari uko buri hejuru ya 50 hanyuma atarengwa nayo ngira ngo ni 101% ibyo rero usamuga n'umuntu abujijwe kugira amanota yose yakoreye ikizamini ndinde waye kubuza ufite ubushobozi bwo kuyabona niba ushobora kuyapfuka pfuka nuko nguko bigomba kugenda kuki abantu bakunda amanota yegereze icya kabiri ntabwo biri mu nshingano rwose birandababaje ni no mpamvu abo bantu bamwe bigize aho usanga na Mia Citizen abaturage yiha gufata igihugu akakigira nka zero akavuga ibyashatse akaza hari n'abanyavenezuela batavuga rumwe n'ubutegetsi bari bashyigikiye uwitwa ni Edmundo Gonzalez bari bahanganye yes bari bahari ariko nta kundi Maduro birashoboka kuba wenda yatsinze mu buryo burimo n'ubujyanye ariko ibyo ngibyo nibo babikereye yatsinze nyine yes hera ku gihe cya Trump bagenda bafatira mbarugo bakora ibiki bafata uwo witwa Guaido hari urari umuntu nka Guaido rwose kuvuga kuti iki nicyo gihugu bifuza ko kiyoborwa na Guaido ariko bika ko Venezuela ni iki ryari isoko rya Amerika ryo gucukuramo peteroli nyakwigenda Hugo Chavez ibintu harabihindura mu nyungu z'abanya Venezuela bavuze bati kuko mu nyungu zacu ibingi butabyemeye natwe turaza kukuzonga aba bantu bafite iyo wumva bashinja abandi ariko iyo urebye ibintu bakora biremeye amategeko n'inkiko zimeze nk'iterabwoba ku bandi dufata urugero urimo urabona birimo kuba kuri ariko Dangote muri Nigeria yego abanyafurika sinzi waturuze umuntu afashe miliyari 15 z'amadolari mu mafaranga ye ayashoye muri Nigeria imbere mu gihugu mu bikorwa ariko kutareba icya mbere agiye kuvana Nigeria ku bukoloni bwa Shell na Exxon Mobil iyo imwe ni yabaki ni yabongeza bafatanyije n'abaholandi indi ni y'abanyamerika nizo ngizo z'abanyamerika bafite imigabane ariko kuko bafataga iyo ucukuye iyo ucukuye peteroli itayunguriye ukayitwara uzi ibintu uvamo bivamo ni ukuvuga ngo wowe utwaye ibintu byose wakabaye uzasangamo ke uko bagenda bitewe na densite
cyangwa se boiling point ya buri kimwe cyose uzasangamo yingi tukoresha essence usangemo mazutu usangemo kerosene ariyo abenshi tubara kuri ariko buryo ni nayo benzine n'ibindi nk'ibyo usangemo ibigi bi grease usangemo iziza gudro vitamin usangemo izindi petrochemicals million na million byose bitwarira icyarimwe wajyanye uyu mugabo akoze uruganda aravuga ati rero umutungo icyambere turahakaza abanyanigeria icyakabiri nigeria yitibona icyo bita energy urumva independence cyangwa se energy irabifite yihagije nibindi bihugu wowe ubutangiye kuvuga ngo bamwe baratangiye batariko petroli mukora ngo ntago uje ubuziranenge inteko ishinga amategeko iragiye bagemara basanze ahubwo niyiri hejuru abandi batariko mwebwe murashaka kuzana monopoli ariko ibi ni ibisambo by'igene wacu biri muri leta abantu baraho ngaho badatekereza generations ubu uyu munsi nibikoresho ni puppets barananiza ariko Dangote turumvikana ushaka gukereya ushaka kuvana Afrika kukumunigo kuko birashoboka ko yakora ama pipeline akagira handi igiciro cya petrol kikamanuka ariko kuko inyungu za Exxon Mobil zibangamiwe inyungu za Shell abo ngabo bibye kuburyo uyu munsi rero musanga muri za leta zirimo zicukura petrol muri Nigeria usanga abaturage birirwa batwika ibitembo kwa ntacyo bamariye ariko bigeza ahantu leta igiye kubona umusoro ariko ibisambo tujuru barashyira imbaraga mu kurwanya barashyira imbaraga mu kwisenya bene wacu ko duteye sinzi uko tumeze bariya bo baraza barakora imishinga y'ubusambo ubwo wasanga hajemo babateje na bya bigo by'imari bavuga ati leta tuzayima amadovize muzayima amadovize mufite refineries zimeze gutyo mufite ibintu bimeze gutyo ushobora kwigenga uzi ko muri Afrika ibihugu byashoboye kuba byakora ibi yari Algeria gusa na Libya ndebe ko bagize Libya uyu munsi wa none uragenda ugasanga okay ariko Dangote nk'abandi bacuruzi buryo abacuruzi iyo bageze kuri rwego bafite ibintu byinshi cyane ariko ntekereza ko abantu bagomba kureba exactly mu nyungu n'ishema z'umugabane n'igihugu cyabo ninde washoye amafaranga hariya mu Nigeria nabwo ariko Dangote gusutunza amafaranga ariko at least niwe wenyine ugize icyo gitekerezo at least mukwiriye kumushimira kuri icyo kintu ariko bira ni ibintu bitigeze bishimisha izi company no kuvuga ngo urede arabasa nkaho ahungabanyije isoko y'ibikomoka kuri petrol muri ibyo bihugu n'ubundi ubwo rero navugaga imvo n'imvano ahaturutse ibibazo muri Venezuela igihe cyose uzareba aba bantu ntibajye bakunda umuntu uri serie bakunda just puppets bakunda abayobozi bari weak bakunda abayobozi bahorana kajagari badakunda abaturage babo baharanira kuba baharanira inyungu zabo zahariye hanyuma Trump we yemeye ko azaha interview abakora iperereza ku iraswa ryo gutwikwe bo muri FBI yabyemeye kuri iperereza kuri demokarasi yo muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika hanyuma akandi rero gashya umwenda wa Amerika ukomeza kuzamuka nicyo gihugu cya mbere gifite imyenda kurusha ibindi byose ku isi gifite umwenda wa miliyari 35,000,000,000 z'amadolari ya Amerika miliyari 35,000,000,000 ubwo ni 35 trillions uyu ni wo mwenda iki gihugu gifite Leta Zunze Ubumwe za Amerika yes ko banavuga ko ngari yo ngifite ngo ibyo bita reserve assets kirimo ndibiki nicyo gihugu gifite umwenda mwinshi ariko umwenda wacyo se ntago uzamera nk'umwenda w'u Rwanda kuko bafite treasury baza imprime ibidolari bashobora gukora ibyo bakora byose bafite n'ubushobozi bw'iba amafaranga y'abandi bakayafatira kandi n'ubundi ari ryo turufa ahubwo bakoresha nyine byo kwirirwa batizizo yegere n'akavuyo ariko ntekeza ko igihe iminsi irabaze ntago ibintu bishobora gukomeza gutya no it won't be like this ikibazo nyine nuko harimo nabo ngo batarabyumva cyangwa se batarabasha gusobanukirwa ko ari cyo ngikigamije anyway hano erega imbaraga zabo bafite n'iki se ni dollar ni abavunjaye ibi bakubira mu mibare ayiwewe ni hatari sana kabisa kanze ndebe uyu musangira ngendo nawe bonjour amahoro sigaye ubaheda ya kompari wese uri kuri pe
uriteguye eh mutabaro ah kandi mutabaro kanitwa ifura yacu mutabaro ka ntago ameze neza rega rega ngubwe mifurina na seburia mwatangiye kujya muza amajwi ndumvise mutabaruka rwose ubwo hagati yanjye na mutabaruka imfura yaba ari ndese yaba ari nde aya birumvikana ngo hagati ngo y'inshuti n'umuvandimwe ngo amahita amaroroke hagati ya bosi rero na mutabaruka oya iyi ni kesiyo y'imyaka ndakwiyamye Biko akomeje umukandagira akavuga ati kirenge cyawe kirejuri cyanjye. Okay. Ndasinyuke kuvuga kwa mukandagira. Hanyuma akantu nakoherereje wafasha umwanya urakumva? Yego nakumvise. Aka hantu abanyemari bari bahuriye ahantu muri sare ingana na studio yanjye barimo biga ku bibazo. Warakumvise neza wakumvise urongera urakumva urongera kumva ko kari mu gifaransa ariko harimo na voice over y'icyongereza. Kunyoheza twinshi se ubwo reka no ndebe ya unago vise Julien Paluku ari Washington koko kanu kancite ye baba ntacyo ndakunyuriramo iby'ingenzi bice bice icyambere yagiye Washington agiye kureba uburyo kugurisha image ya Congo no kugaragaza ibyo Congo ifite n'ibindi nk'ibyo yego Jewe kugiti cyanjye banduze nawe kubireba uraza kumpa comment yawe. Ariko kuko nabonye bari abashora mari. Je nabonye sempe mukuri kw'Imana bashobora kuba ari nka influencer wenda ariko atari abashora mari atagira umu influencer ndakarira. Kuko umwe ngo ari wiviriye California afashe n'ijambo ati ngiye ubundi nikundira ibintu bya cinema. Ibintu by'amafilime. Ati buriya muri Congo aturabona ari amashyamba tuyakiniyemo filime ukuntu byaryoha. Amai. Ndabaza ndacece urumva hanyuma arakomeza arababwira ati rero hari perception mufite mbi ipfuye imyiyumvire ibyumva imitekerereze ipfuye yaboze mugira ku gihugu cya Congo aravuga ati Congo ni igihugu kiri très important icyambere nicyo gihugu cyonyine gifite amabuye y'agaciro yose nk'uko agaragara kuri tableau periodique urabyumva neza ati cya kabiri Congo ifite ubuso bwa miliyoni ebyiri ubwo aravuga ubuso ati akora nigereranya ati Congo ubungubu ingana n'ibihugu by'uburengerazuba bw'Uburayi byose ubiteranyije ubwo aravuga ubwongereza akavuga ubufaransa akavuga ubutaliyani akavuga isari ibyo byose wabiteranya bikaba bingana na Congo ati kubera imyumvire itariyo ati iyo muri Congo iyo muvuga ngo hari intambara mu Congo mutubara nk'igihugu gikenye kirimo akaduruvayo umutekano muke atari ko sibyo n'iyo gikukiza wajyamo buri muntu wese akishimira aravuga ati I quote ati ubu ngubu mu Butaliyani wenda ahantu ku kirwa kimwe kiri kuri Mediterane harimo yegere umuntu uri Frankfurt sibyo mu Budage byamubuza kujya kwiga byamubuza kujya ku ishuri byamubuza kuba byamubuza kwishima ati byo rero ibiri muri Congo nakantu gato nta nuwamenya ko ari ikibazo ibiri mu burasirazuba bwa Congo arakomeza ati tujye mu mutekano ati maze kubona atanta kuba perezida wa Amerika bagera kuri batanu avuga amazina yabo ngabo bari ngo ni ngaho bande ngaho nabageragejwe kwicwa nka Roosevelt ba Trump ejo bundi aravuga ati ibyo ngibyo twebwe muri Congo nta numwe yirengagiza yuko ariko bagambaniye Lumumba bakamwica cyane ati twebwe nta numwe uragerageza no kwasasa na perezida yirengagiza yuko wa mugabo wari waje wari wasariye muri presidence umwe nawe yaraje Laurent Kabila we ntibamwishe mu nyibuke urumva nyine nukwibeshya yirengagiza yuko Laurent Désiré Kabila bamwiciye muri office we yavuze ati muri America iwacu ashobora kuba paruku rwose yaribagiwe atajya soma amateka iwabo ati iwacu nta muntu nta president numwe nta tanta iraba kuri president wa birahirahira kubaho uranyumva ibyo ngibyo ubwo wenda utwo ni twebwe babajyanja tuba tutwibuka tukatubwibutsa ko burya amateka ni mabi hanyuma yego aragaruka ati kindi
nitwebwe dufite 50% yo kurwanya ubushyuhe kuko twe dufite ishyamba tropicali 50% rikurura amatoni n'amatoni ya karboni. Ati icyo gihugu mucyumve icyakabiri ntimubone izimodoka z'imiduga zirimo kugenda electrique n'ibindi byose. Ati cobalt nitwe gihugu cyonyine gifite cobalt, irengagiza yuko Angola ifite cobalt nyinshi ashobora kuba ataza amateka, yirengagiza yuko Uburusiya butunze cobalt nyinshi, urabyumva neza. Ati izimodoka electrique mubona n'ibindi atayo mu minera arayavuga ati ni watu atazamura none hagera ku ngingo sasa shaka nawe kukubaza iyo ngiyo rero azamura telefone. Ati kuba umuntu ashobora gutelefona akaba yavugana n'umukunzi we cyangwa hari akavugana n'abafamiliye n'inshuti ati grace kuri Congo, ati ibi byose mubikesha Congo korota y'iwacu. Ati ibi ntibyari gushoboka yuko hari ibindi bishoboka mu gihe rwose hatari korota yacu. None haragaruka ndimo ndagenda buhoro mbisaminga. Ati rero intambara yo muri Congo ishingiye ku bukungu. Ati urugero murabona nk'u Rwanda Union Europeane yakoze amakosa isinyana n'u Rwanda amasezerano y'ibijyanye n'amabuye y'agaciro, u Rwanda rutagira n'ikirombe na kimwe gicukurwa. Irengagiza yuko rw'inkwavu induta ubukuru kuruta ubukuru n'abandi bayicukuramo ibaruta ubukuru. Yirengagiza yuko yirengagiza za mutungo yirengagiza za rutongo yirengagiza hano ibibuye byinshi dutunze noneho hari zo za bereri ya muharizandi hari amabuye menshi cyane. Arabwira ati rero mwebwe hari cyo mutazi sibyo. Dukeneye abashoramari muri sekitera akajyamo umushoramari ibintu byose akabifata. Ati kandi twebwe tugendana n'abagenzi twe tumeze nka bisi yo yuzuye iragenda, haza umushinwa akabifata turabimuha, haza abanyamerika bakabifata, ariko abanyaburayi bo bakoze rere bajya gukorana n'amabandi bariya badafite ikintu na kimwe. Sadati karama koko tutabeshyanye amabuye dufite mu Rwanda ahubwo tuzapfa tunayamaze. Reka mvuge nka nyiricyubari ho hakurya avuga ati twakize kabaye burundu. Reka mera aho ngaho usoreje ariko uza no gufata umwanya ako kantu kose ukumve kuko ejo nzaguha amahirwe naza kukumva ubwo natwe wenda turi mu batumiye niba bavuga ko buri wese uje akorana nabo ubwo n'abanyarwanda turakorana nabo ariko nkeka ko akantu kamwe ntabwo nari nagasomye menya natsinze kubyuka uno munsi ubundi nsoma ibintu mu gitondo kare saa cyenda saa kumi mba ndimo gusoma. Ariko mpereye ku byo wari uvuze, icya mbere navuga cyo igihugu nk'u Rwanda nk'uko wari ubivuze dufite ibirombe binaturuta twebwe ubwacu byacukuwe kuva ku gihe cy'abakoloni, ndetse n'ubushakashatsi bwakozwe bwagaragaje amabuye menshi kandi menshi mu gihugu cy'u Rwanda nk'uko byigeze kuvugwa. Ntabwo ku mipaka yacu hari ikintu gikumira amabuye ku buryo muri Tanzania yaba ariyo, i Burundi akaba ariyo, Kongo akaba ariyo, byajya mu Rwanda ayo mabuye akabura. Ariko igikomeye muri ibyo bintu nshaka kuvuga kuri Jules Paruku ni politike ishingiye ku kinyoma, kuko iyo ugiye gukora marketing y'ibintu byawe ukabimarketing ariko ushingira ku kinyoma cyangwa wubakira ku kinyoma, nabo ububwira ntabwo baba ari abana. Reka kuguca mu magambo wenda nawe uraza kureba nawe yabwiraga twabita abana abantu yabwiraga nubwo babwira ngo baje nubwo babwira ngo bashyire hamwe baze bubaka uruganda rukora buji ntabwo babishobora byagorana ngaho komeza. Ahubwo ntegereje kumva abakongomani ba nyabo bavure icyo bari buvuge kuri iyo nama niyo kurya peridiyumu ya leta rwose dukomeze. Ikiza ikiba kiriho mu gihugu nka kuriya kiyobowe mu buryo autorite cyangwa mu buryo bw'intambara, ikibazo cyose cyangwa amakosa yakozwe n'abayobozi cyangwa abategetsi banyuranye ntabwo ashobora kuvugwa n'abari bo bose, kuko accountability ishoboka mu gihe abantu bafite ubwinyagamburiro. Kandi mwabonye nka Kofi Olomide ibyo yavuze ko yabizize kandi akabizira cyane, ariko mu by'ukuri yavugaga ukuri. Nawe rero hatinyuka gukerensa kuvuga kuri Jules Paruku kuri misiyo yagiyemo, yafatwa nk'urimo kurwanya igihugu cyangwa urimo kurwanya iterambere ryacyo, akaba yakirwa mu gatebo kamwe
na M23 cyangwa nabandi batumbikana n'igihugu cya Kongo. Simpamya yuko rero hari buboneke abareza gukomanta cyane kuri ingirwa rugendo. Reka dukomeze ku ngingo rero. Yavuze ati rwose ari amabandi yibye bacukura amatoni n'amatoni ati ni murebe toni za korota zigenda ziva hariya. Ati nimwitegeze nibuka rero kera nari ndi n'umunyeshuri nibuka ko korota zapfuye nk'ibihepfu hari za muhanga abantu baracukura bageraho ngo baranarambirwa na nubu ziruzuye. Ezo bundi ahubwo natekereza yuko Leta y'u Rwanda yaje gufata ingamba zo guhagarika uburyo bwo gucukura mu kajagari kuko twari gushiduka igihugu cyose kuko natwe iwacu mu mayaga bavuga ko korota zihari abantu muri za Nyungwe murabyibuka za Muhanga wari uhavuzeho biriya bice byose ku buryo inkeka ko iyo Leta y'u Rwanda itureka tugacukura uko tubyumva aka kanya igihugu cyose tuba twarakigize imyobo. Kuvuga yuko rero u Rwanda turi amabandi nta koruta tugira cyangwa nta mabuye y'agaciro tugira ngo tubyiba muri Congo ni ya politiki nakubwiye nyine ishingira ku kinyoma inajijisha abaturage inajijisha abantu bakumva yuko u Rwanda koko rugomba kubakwa n'ibyavuye muri Congo. Mugiye na Kofiore Mide yabisubiyemo ati se niba babi icumi 90 isigaye ikora iki, niba babi 20 80 isigaye ikora iki? Ni ukuvuga ngo hari abakongomani koko wenda uyu munsi badafite ijambo ariko bashobora kuvuga ukuri bakerekana yuko igihugu cyabo cyangizwa mbere na mbere n'abakiyoboye bo ubwabo ndetse nabo bafite imyumvire y'urwango babashyizemo kandi ya myumvire y'urwango nta kindi ishingiyeho ni ukugira ngo ku kajagari kakomeze kabe muri Congo abantu bikungaze cyangwa bakire ku giti cyabo kurusha uko bateza imbere igihugu cyabo. Ariko Sadati ko Forumide nabonye harimo abamwamagana n'abandi bamushima ariko mu bamwamagana bavuze yuko biriya byose ngo ni uburaya bwamurenze yahawe ruswa y'igitsinwa n'abanyarwanda kaze ngo niyo mpamvu avuga ubusa. Urumva niba twarigize kumva umutegetsi wa Congo avuga yuko u Rwanda rwibyingagiza Congo undi tukamwumva avuga yuko u Rwanda rwiba imitungo ya Congo kuba rero abantu banavuga bageze aho ngaho nicyo kikwereka nyine ya myumvire cyangwa se bwa bushobozi bwa hafi ya ntabwo bwo kuba abantu bahagararira abandi cyangwa bayobora abandi. Sadate uko niba wumva ko umuntu atanga igitekerezo kubera igitsina nabyo ubwabyo ni ikindi kibazo ariko hari ikibazo rero gikomeye nge ntekereza yuko Leta y'u Rwanda yego ntabwo dukwiriye kuzajya twirirwa dusubiza nabo tudagomba gusubiza ariko hari ikintu nkunda kubona hari ahantu ndumva ni muri leta ya ni Arizona ni hehe ahantu hitwa Tucson hakunda kubimurikagurisha ry'amabuye yose yo ku isi. Kuki nigeze no kubiganiraho n'umugabo witwa Marike ndetse nemera ko tuza kubona documentary ifatika. Kuki tutategura expo nyayo ifatika yamamaje irimo abacukuzi irimo imbaraga tugatumira nabo n'ibyo bigo byose bigura amabuye agaco bikaza kureba amabuye ava mu Rwanda no kubirombe byose buri kimwe cyose nubwo ababizi barabizi ntabwo turi bujye mu njiji wenda mumbabarire buriya ni ubujiji kuko kuvuga ibintu utazi ni ubujiji burya bukomeye cyane. Ariko ntekereza ko na Leta y'u Rwanda nayo igomba gushyiramo imbaraga cyane cyane mwimurikagurisha rishingiye ku mabuye y'agaciro ubucukuzi bw'amabuye y'agaciro bigeze kubikora ndabibona batumira na media ariko nge sinabikunze byari ku rwego rudakwiriye. Uyu munsi tumaze kugira amabuye menshi dufite inganda za ubungubu dufite ibirombe by'amalithium hano za Musha n'ahandi hatandukanye ibyo byose biragaragara ariko kugeza uno munsi twakabaye dukora umunsi mpuzamahanga expo international ntacyo Rwanda rw'amabuye yacukurwa mu Rwanda. Yes nta kintu u Rwanda rujya rukora ngo rugikore igicagati. Bwana Marike niba unyumva rwose ndanagushimira urimo uratwubakira ibitaro byiza bya Legacy na serivisi ni nziza ariko ibi bintu bigeze ku rundi rwego mufite aho ngaho bafite hariyo rwa ruganda rwa zahabu ibintu biri aho ngaho bureba abantu baratinyuka bakatuvugiraho ariko intege nke ndazishyira kuri bo nibagerageze bategure iwana ahantu
uwo munsi niba ngombwa tuwamamaze abantu bose baze muri kategori zose amabuye y'agaciro ajya mu bintu bijyanye n'imitako abahari ibyo turabifite ubwo nizaza aha n'ibindi ajya mu bijyanye n'inganda n'ibindi byose abari aho ngaho hajyeho na politike nyayo ifatika yo nubwo batangiye ubu ngo kuyatunganya nazabiratunganyirizwa hano n'ibindi ariko hari n'ibindi tugomba gukora batwereke na politike y'ubucukuzi na tekinoloji na buri kimwe cyose batumira ibigo bikomeye batubwira umabuye dufite ukwangana ubwoko bwayo kugira ngo abo ngabo birirwa basakuza bavuga ubusa uzi iyo abantu bavuze ngo ariko mu Rwanda ngo rushaka amabuye Kongo go for what tugira umunsi wo kwerekana ntaguciye mu ijambo icyo kintu uvuze ni ikintu gikomeye cyane ndakivugaho mu buryo bubiri wenda mbere yo gukomeza bashobora kubwira bati twarabikoze ariko urwego mwabikozeho ntabwo ari urwego rubereye u Rwanda ibyo rwose ay challenge icyo uvuze ni cyo koko urabona niba wibuka mu mezi make ashize muri South Africa habereye iyo expo wavugaga amabuye y'agaciro hahurira abacuruza amabuye y'agaciro bakomeye ku isi ndetse muri iyo nama muziko n'ubundi Kongo yongiye kwibasira u Rwanda imbere y'abo bantu gutegura rero expo nk'iyo ngiyo tugatumira abantu tukabereka ku rwego rwo hejuru abo turi bo kuri icyo gisata nkeka yuko sector privé cyangwa se PSF bakagombye kubitekereza na leta y'u Rwanda bagafatikanya bagategura ko icyo kintu tukerekana yuko u Rwanda atari igihugu kiri uko abantu bakigaragaza ku ruhando mpuzamahanga ku bijyanye n'amabuye y'agaciro icyo ni icya mbere icya kabiri navugaga ni n'igisubizo cyiza ku badusebya cyangwa ku badutuka abatwita abajura n'abandi kurusha uko twajya kuri Twitter kujya uko twajya he twirwa dusubizanya n'abantu nk'abo ngabo noneho tukabasubiza noneho dukoresheje ibikorwa bifatika kandi biteguye ku rwego rwo hejuru nkavuga nti rero niba byarateguwe ni byiza ariko uburyo byashyizweho byongerwe duhamagara abantu mpuzamahanga duhamagare byamamazwe bimenyekanishwe ku buryo koko abantu bamenye yuko u Rwanda tudatunzwe n'amabuye ya Kongo nayo dutunzwe nayo dukoresha cyangwa nayo ducukura tutayiba muri Kongo ahubwo natwe ubwacu dufite icyo gisata cy'amabuye ndongeraho n'ikindi nk'abanyarwanda dutekereza mu buryo bwagutse twe tugakora n'isoko n'uwifuza kuba yaza kuyacururiza no kuyagura no bindi byose tubishyira noneho uwo bizababaza rwose azimanike kuko kugeza uno munsi wa none wa mugandi kujya gusubiza urasubizanya se nande kuri Twitter harabubona babikora mu nyungu z'ubugome no gushaka kwandagazanya gusa sibyo yego ariko ibi bikorwa rwose bwana Marike na bagenzi banyu bashuti banje muba mu bucukuzi bw'amabuye y'agaciro nshuti yanjye perezida wa Rutsiro umushuti wanjye wo Mentegre Enyas n'abandi benshi rwose iki kintu mudufashe iba ngombwa ewa leta nayo rebe ikishyiramo nibiba ngombwa rwose muhite mu munsi wamamazwe niba abantu twaramamaje abantu bakaza kureba ingagi biri ubwa byo ntibitwereka ko ahandi naho bishoboka kwamamaza abantu bakaza kureba amabuye yacu n'abashaka kuyashoramo bakaza rega nabifuza gusho yego hari urwego rwishoramo ari abantu babikoreraho ariko public opinion kugeza uno munsi wa none yiyumvisha ku Rwanda ari igihugu gitunzwe no kwiba amabuye ya Kongo that is the fact wabyemera utabyemera abantu bafite ubunebwe bwo kudashaka no kumenya niko babifata sibyo se bikahita binahindura isura y'intambara ibera muri Kongo abantu ntibarebe mu kibazo nyirizina kiri muri Kongo ahubwo bagashaka kukirebera mu rwego rw'ubukungu ndetse n'amabuye y'agaciro ariko iyo ubona abantu ushobora kubona nk'umuntu wenda uri aho ngaho biyita ngo ni aba activist akavuga nk'ibintu ubona adafitiye fact ntacyo uko wajya kumureba ugasanga ubwonko bwe burashonje nta bushobozi afite nta geographically ntacyo understandinga akicara ngo gusa ati u Rwanda akatuvuga ati urabona telefone koruta laptop ibiki n'ibiki subhanallah ntatekereze kuruta dutunze ukuntu ingana nkeka yuko igisubizo wari utanze cy'uko twakoreye expo ndetse tugakora n'isoko ry'amabuye y'agaciro hano mu Rwanda riri mpuzamahanga cyane ko dufite buri ibyo turusha ibindi bihugu dufite ubuyobozi bwiza kandi urabizi ko abantu bakwikira ubuyobozi bwiza bushobora kuba gutanga ibisubizo by'abashoramari dufite umutekano dufite amabwiriza amategeko n'amabwiriza mu Rwanda birahari kandi birakurikizwa ni igihugu kirorganize ni igihugu
gishobora kurespondinga ku mushora maika kikanamworohereza. So numva yuko dufite byinshi turusha ibihugu byinshi bya Afrika ku buryo dukoze iryo soko byaba igisubizo ndetse tukaba dushubije ku buryo bwa Burundi abirwa bitabashije. Reka gushimire rero umwanya ntuduhagije nyura muri ibyo bintu ejo nakagaruka.